udakuba imigani 3:5 uravuga hati ngo wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose ngo were kwishingikiriza ubanga bwawe bwite ujye umwemera mu nzira zawe zose ngo nawe kuyobora inzira zawe zose. Hanyuma se Yesaya 41:10 kumva ukuntu havuga ubu ngubu neza pe abagabo basenga babona nk'ihene ziri ku musozi y'isambaza. Oya si bose ahubwo kubona wa undi wabigiyemo cyane neza akazu abameze nk'izo nuzi. Ariko kazu noneho maze kumirwa pe byagenze bitese man niba twiriye yarasaze niba yaraturubuye bro byanshanze pe twirisi munyuza wo mukanya ari waba kwirembora yes ariyo ariko ubwenge bwe wagira ngo bwarasaze ngo nabyuzi ahubwo niho umuntu waba utabizi na nyamungu bwamaze gusota kera n'abaturanyi twariyakiriye nje nabyo nzi ariko sarisi uri kubeshya nje twiri munyuza wo mukanya na n'iminota 30 irashira kandi mubonye ari normal nkuko byahoze ari no gukora uturimo tw'amaboko wamuvugishije mubwiye mwaramutse ariko ntago yanyumvishe yanyihoreye ahubwo banza yaketse ko namuvugishije kuko nabonye inyuma yankurikije amaso nuko bwasose rero nuko yasaze byararangiye ngo nuko yasaze sati ukimara kumusuhuza bura yakumvisha ariko izina ry'Imana ntago yapfa kugusubiza ariko mu minsi ishije yaransubizaga ubwo nyine yarakiri muzima naho ubu ngubu kuva asaze se yagusubiza. Sarisa utabeshye twiri yarasaze kera ahubwo ndi kwibaza ukuntu utabizi bikanyobera ariko se twiri kasenga twiri ko mubonye yasaze ryari ngasenga none se abasazi nibarema isoko bararirema ariko ibya twiri sindi kubyemera neza nyine impamvu iri gutuma utabyemera niyi ariko Sarisa twiri yarakijijwe mu rusengero terana buri munsi kandi n'ikimenyimenyi mwiboneye iwaba ameze neza ibyo kumbwira ngo yarasaze sindi kubyumva pe ariko ahumbwira ko atasaze umuntu wo musuza mwaramutse agahita guhagaritsa akakubwira amagambo utazi akubwira ibibazo bye ibyo uzi n'ibyo utazi ubwo umuntu wambwira gute ko ari muzima mwana. Ariko Sarisa icyambere nkunda kunyura iwabo icya kabiri twirinda muzi neza kandi icya gatatu na kintu cyaba muri uyu murenge ngo mbure kukimenya muvandimwe twirinda uri kumubeshyera koko twiri rero kazungu ni yasaze byo gutoragura amashashi ahubwo twiri wagira ngo yasariye mu Mana ibaze ko twiringe waje ubundi namwisuhurije nyimara kumusuhuza atangira kumbwira amagambo nazi ngo niyo abayuda n'abadayimoni baterana ngo ngewe twiri nta wankoraho Imana ifite inzira nyinshi tabariramo ngo kurusha imyenge ya supanet iwe ngavugana n'Imana ngo na wundi muntu bemerewe kuvugana nawe voka yimanutse mu giti arayicocagura akayisasiza ngabazi ko bamuroze agutumye kumuhahira nk'ibijumbu karumaho kimwe ubwo ibyo ngibyo arahita bisasiza kubona kanda mwirembi wabo ubwo ari kingirana mu nzara sohoka ari kwizuba ryatse ejo bundi yarambye ngafite inkovu ku mutima ngo hari ibintu pasiteri yamubeshya atarabona ariko yambwiye ko namufata ngo bazabisubiramo ko numva twiriye kijijwera gukizwa uvuga ibyo batakubajije erega hari igihe umuntu ajya mu mwuka twirisi ukujyamo rero ubanza uhoramo ibyo nkubwiye ntago ajya bivuga rimwe igihe cyose uwo bahuye wese iyo yaba ari wowe ugiye ukagaruka niwongera arakubwira bya bindi ahubwo twirisi ugukizwa gusa banza yarabaye mu marayika ageze avuga ijambo ry'Imana gusa mani twiri yarasaze nuko utari kubyumva ariko ubundi usibye wowe uri kuvuga ibyo kabiri kanga umuntu w'umugabo yaragiye mu Mana bigeze hari none se abagabo nibasenga yes barasenga ariko kubona umugabo yagiye mu by'Imana cyane ni nko kubona ihene iri kunywa isosi y'isambaza kandi Sarisa nuko mukora ibyaha buriya abahanga mu by'Imana bavuga ko utazi Imana pinga ijambo ryayo. Sarisa nawe ndumva aho ngaho uri gukora ibyaha ubu ngubu neza pe abagabo basenga babona nk'ihene ziri kunywa isosi y'isambaza. Oya si bose ahubwo kubona wa undi wabigiyemo cyane neza akazu abameze nk'izo nuzi nyamara Sarisa mani noneho ndumiwe mani twiri yasaze mubonye hese mani ari iwabo ariko neza twiri yasaze pe ariko mwajya mugabanya amagambo ari iwabo none ngo yasaze ariko se shamupfaniki nacyo none bite kuri guhakana ko turi kimwe twese ko yatuma ari rungu bite murahakanye none wowe mupfiki nacyo none wowe bite kuri kuza umuharabika ariko rero no kutuvuga ibigoramye imihoro ikarakara twiri mukanya ndakubajije mupfaniki ukimara kuba imbazo nanjye nagusubije ngo nacyo dupfana rata kagira inkuru. Sarisa izina ry'Imana cyatwiri cyasaze mani uruntu ndarusuhuje rutangira kumbwira ibintu wagira ngo wasaze mani ndakibwiye ngo mwaramutse neza nta kibazo kiransubiza ngo mwaramutse. Sarisa mba nkojeje hagati mu ntozi simubwiye icyumweru cyiza ngo pasiteri ngo nagasenga Imana ahubwo asenga Yuda ngo abanyerondo ba Yuda baje barankomangira ngo nanga gukingura iki nicyo kiduha icyizere imbere yayo iyo dusabye ikintu cyose gihuye n'ubushake bwayo ngo itwumva kandi ko tuzi ko itwumva mu byo dusabye byose ngo tuzi ko dufite ibyo twayisabye ariko muri nibijije
umuntu asigaye avuga umurongo wa Bibiliya mukagira ngo yarasaze. Iyo ngiyo urumva atari Yohana 5:14 umurongo wa 15. Niba ari nayo ariko umenya ko yasaze, ahubwo hasaze mwe mutazi imirongo ya Bibiliya. ariko ubundi usibye umuco wacitse, ubundi byari byo buri munsi kubona umugabo afashe Bibiliya Yafataga iki? akadodi k'umutsama, umugabo guhera ku wa mbere agasoza icyumweru afashe Bibiliya. Ariko rero nuko Imana ibahana hato ngo ye baba, ubwo gusenga uri kubirutisha ubwo budodi bw'inzoga. Saa 12 ziri kugera ukagukubitanya n'abagabo babiri bafite Bibiliya ngo bajye mu masengesho. Nese urashaka ko bajya henyine? ariko Kazu usibye iby'iyi minsi byateye, umugabo wa kera yabaga ari seri. Umunsi wo ku cyumweru ari umunsi wo kujya kwa padiri gusenga, indi minsi yo akaba ari y'akazi no kunywa agatama. Hari kera nyine batarasobanukirwa Imana. Kandi rero n'aba basara bibwira ngo barasobanukiwe, buriya natwe irahari aba yiyumvisha ko ari muzima. Ariko ubundi watwiri tugende mu munyereke ndebe. Tugende. Agakiza k'Imana niko katurengera, iyo ndyamye mbanza gusenga Imana. Dani ni dayimoni, ni Yuda, ni ibiki? Mani ibintu bihanagura amadayimoni mu izina rya Yesu. Mani ifite inzira nyinshi itabariramo, kandi izo nzira zirenze imyenge ya supanete. Aha niho Yuda yari yakoze. urimo satanisha. Mani ibi bintu byeze, ibintu bihanagura amadayimoni mu izina rya Yesu. Mani ibintu ndabikweretse bashyize mu irembo ryanjye mu izina rya Yesu. Ariko sha mu ruhengeri Ibintu bihanagura. ko bari gutanga uburyo bwo kogosha Shi, intoki. toka dayimoni. Ukaba hano i Kigali nkaba mbona umeze nkazo wajya bakakogosha ukasura iwanyu. Zakagendana, agakiza k'Imana wenza. Hano ni imidayimoni, ni satani, ni iki? Reka njugunye ino satani. Ariko tuyi warasaze. Biwe murumuna wa uribwa burozi. ariko hari ntashonje. Kaho mama hiwambwa. Njyewe nari ndyishiriye aho ngaho none wowe wari uritaye. Kandi twi ibintu by'amasengesho wirirwamo mbona byaraguhinduye igicucu. Mbere ujya usenga ku cyumweru gusa wari muzima. Ariko ibi bintu byo guhora ku rusengero kuva utangiye kubijyamo. Warahindutse pe. Njye ndaribonye ndibonamo amadayimoni, noneho uraririye. Karya itafari. Ndiguza yanjye none nkuribonyemo amadayimoni. Udakuba imigani 3:5 umurongo wa 6 uravuga hati ngo wiringire Uwiteka n'umutima wawe wose, ngo were kwishingikiriza ubuhanga bwawe bwite, ujye umwemera mu nzira zawe zose, ngo nawe azakuyobora inzira zawe zose. Hanyuma se Yesaya 41:10 kumva ukuntu havuga ngo ntutinye kuko ndi kumwe nawe, ngo ntukibe kuko ndi Imana yawe, ngo nzagukomeza, ngo nzanagufasha, ngo nzagutwaza ukuboko kwanjye gukiranuka. Urumva ukuntu Yesaya ivuga? Wanera ubwoba bwo kurya agatsima kanjye kubera iki? Udakuba nyamara Banza wumve Zaburi 5:6 haravuga ngo igihe mfite ubwoba. Ako kantu urakumvishe? Haravuga hati igihe mfite ubwoba ni wowe niringira. Nyagasani akaricongo kanyinaguze ugahesha umugisha. Udakuba twirariye araho ngaho inyuma.